Umukozi w'Imana wahura n'iki kakinga kashobotse? Byagenze bite? Dore rero, reka nkubwire. Hariya hirya ejo twagiye ahantu mu kabari turitsinda. Reka da! Dufata ikintu cyitwa inzoga z'abandi turazinywa, none kashobotse akimwe. Mwaranyweye? Twaranyweye nyine, urabizi ko suzi ko insengero zacu bazifunze se. Oya, ubanza ni njyewe urimo urabwira, ni njyewe wanyweye, ahubwo nanirwa kwishyura imyenda. Do ibintu byose barabinyatse, dore niremeye ibicocero bimwe byo muri Bibiliya. Ibyo ni ibya twese sharikama wa muntu, amaturo yarabuze. Ntabwo narebye uko nawe aribyo wambaye. Nanjye rikomeze nyine. Ikintu dutandukaniyeho niba, ariko ndabona bisa. Birasa. Ahubwo reka nkubwire, twapanze uburyo tuzajya tugenda dukura iki amaturo mu bantu mu nzira nyine, kwa kuri bari kugenda tukababwiriza ubutumwa bakaduha amaturo. Nese ubu twagera ukampenda ubwenge ngo basi ni izi nkweto, ngewe nambaye izi zawe, wambaye izi zawe. Shaka nawe ubwo. Ibaze ukuntu abantu banzi nambara neza, insengero batarazifunga bambone nambaye bodaboda. Ibaze nuko wowe mizi inkweto zawe. Ubundi n'abakristo barabizi ko twakennye, kuko barabizi ko amaturo yabo ariyo yari adutunze nk'imiryango. Ahubwo reka nkubwire Reka da. akantu. Twegere imbere, tugende tubakuremo ayo maturo, turebe uburyo twabaho, si byo se? Sha, urabyumva. Akimbwa kashobotse, nta kibazo, ariko tugende. Nawe uri no gushaka uburyo kikabisa niba ari ibibazo by'iyi si imaze gusaza, dushaka ukuntu dusenga Imana turebe ko yakuraho ibi biza. Rwose bimeze nabi kabisa. Ibintu byo bimeze nabi pe. Ntabwo Komere cyane bene data. Muraho, muraho. Uraho. Mukomere cyane. Pasite. Amahoro, amahoro. Amahoro. Ese ashimwe. Ahimbazwe. Yego rwose. Karibu, urisanga rwose. Kanjye reka Shyika aho ngaho, shyika aho ngaho. Ahangaha. Wasanze turimo tuganira. Wasanze turimo tuganira n'ibibazo bisa nkaho biri rusange byatwugarije. Ewana, turugarijwe pe. Ikintu twari turi kwiga rero aha ngaha ni ukugira ngo dushake ukuntu twakwihana, hanyuma turebe ko yenda Imana yakuraho ibi bintu byaba bimeze nabi. Abakozi b'Imana rero, bavandimwe, igihe cyo kwihana twari tukigezemo pe, ariko harabura umuntu umwe. Ubwo si uwo ni Ninde indera. uri kubura se? Harabura dirija wa korali. Ah, uzi ko ari byo. Niwe ubura rwose. Mushaka uburyo mwamuhamagara. Muhamagare. Ni ukumuhamagara kabisa. Reka nze ndebe nimero yiwe. Nimero yiwe harya nawe wayindusha iri hafi ra? Ese nawe waba ufite? Kankurebere. Kazicakishe, ariko nawe undebere ibaye iri hafi. Kanze ndebe. Ewa, ndabona nyibonye aha hafi. Ndabona ari. Muhamagara atebuke kugira ngo dutangirire hamwe, ibyo byaba byiza. Ewa, kanze ndebe kose noneho bite bigira. Nimero ndabona nyibonye. Muhamagara. Kaze kireho nuze twumve nimero. Ariko ndumva bikabigira. Niko sha, bimeze bite? Wa ni sawa, wadusanze aha ngaha se tukagira bikagira shaka turi gusenga. What do we have this? Ubu turi bande? Kakashobotse. Yesu Kirisito wabambwe! Yesu. Toka shitani mu izina rya Yesu. Uyu si dirija? Mu izina rya Yesu. Akanya bafunze insengero. 1 2 3 4 nababonye sha. Akanya bafunze insengero, umuntu ahise ava mu gakiza neza, atangira no kunywa inzoga. Urangira neza gutyo pe. Ngaho nimundebere ngo Ntabwo dirije byumvikana. abakorari ni uko Ese ni babikora. Nanjye Rebe. Ndobo mpamagaye ntacyo na. mvuze yo kuvuga kuri ibi bintu. Ndobo mpamagaye nakubajya aho yana. Ntabwo ari njyewe se, mpamagara amabanki. Rero abantu baracyafite igihe kinini cyo kwihana. Ntabwo Uyu muntu, reka reka. uyu muntu ntabwo ngiye mbyumva. Mwe muretse. Watashye se ukazaza. Dirije wa korari ni gute? Vira mu nzira. Ni Ko gute dirije nageze wa mu korari anywa rugo. inzoga? Vira mu nzira nageze mu rugo. Reka reka, nataye ntabwo dukorana nawe azaba agaruka. Mureke mbabwire rero, Reka, reka, reka. turacyafite igihe kinini cyo gusenga. Eh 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 eh, oya oya, ntajya uzahana tahara ntabwo haza. Gusa ni Murumva ariko wari waragiye. Kakasho. Ni wowe umpamagaye. Ni wowe. Ubanza ari wowe. Reka Ni reka wowe. reka, ntabwo nahamagara amabanki. Ni wowe. Musinzi nkawe, reka. C'est pas possible. Gwibandi. Ibi ngibi nibyo bampamagariye hano. Je muzi ko ndi Utaribanda ubwo uri gusa gute se? Je muzi ko ndi dirije we. Nta dirije usa gutya aba hose ntuwaheye. Yewe. Aho ni Yewe. mundebere ni ukuri kw'Imana. Ariko n'uwo muri mukubita. Yewe ndi dirija. W'ibiki Capable, capable dirija. Dirije w'ibiki? Muzi yuko na Satani mu ijuru yari dirije we. Yaririmbaga amajwi 10 nayo. Hanyuma se wowe mu ijoro ryane wabibwiwe n'iki? Nubwo murimo kundebesha amaso 42. Simwe mumamagaye. Wowe ugomba gutaha ukasiba. Aho ugomba gutaha ukatuvira mu kiganiro. Kuko ni Ikiganiro. ukubizambya gusa. Rero nimba ikiganiro. Simuvuze ibyitwa ikiganiro. Reka nicare neza nega. Kawo noneho tuganire. Muhaye ijambo tuganire. Turaganira iki ko hano twari tuje kwihana ibyaha dufite kugira ngo tureke Imana yakongera ikatugomorera imigisha? Ufite ibyaha? Ahubwo wowe uri Satani. Wumva se muzane umuriro tumutwike niba afite ibyaha. Hano kuko twaje abanyabyaha kwihana. bazashya. Sasa rero ukuntu ibintu bimeze, ndabona uyu muntu atatwicira gahunda n'ubundi twakwikomeza gahunda zacu, ariko ugerageze utuzemo wumve ibyo tuvuga, apana ibintu byo kuzana by'akavuyo. Amaso Niba ari ugusenga dusenge, niba ari ukwihana twihane, kandi nawe wihane. Ibintu amaso ntuzabisubire. kurekara, Kandi bagombe bakuru amatwi kuri ntuzasubire mikoro. kujya kuririmba ari ahantu rwose utarihana, ntabwo bishoboka. Naho ubundi ndumva rero gahunda zakomeza nta kibazo, tukizera Imana tugasenga tukihana, yatugirira neza. Rega n'ubundi abakozi b'Imana bari abakera. Bari abakera. Aho se wambwira ko uyu nguyu ari umukozi w'Imana wahiye? Wahise hano uri umukozi w'Imana, ibyo tubyihorere, ndumva twakwihana tukishyira imbere y'Imana. Tugumye muri ibi bintu ntabwo twaza kugera ku musozo. Twese ubundi turabizi ko turi abanyabyaha. Cyane. Na padiri aba afite ibyaha, n'abapasiteri natwe tuba dufite ibyaha, n'ababishopu. Ahubwo icyaruta ibindi byose, Imana itubabarire. Icyo ni cyo kizima. Imana Icyo kizima itubabarire. rwose, Imana itubabarire ibyaha byose tuba Ariko twagize. twe kwitana ba mwana twese nawe utagira ibyaha. Uri umugabo sha. Kumva ibyo umusinzi Uri avuga ngo umugabo byagenze ariko reka gutya na reka gutya. mbabwire karajya Ntabwo- Oya, wigira ibintu tubwira we. Imana imbabarire kunyara ku buriri. Imbabarire kunyara ku buriri. Ibyo ko ari ibanga ry'urugo noneho. Kakasho. Wahane umugore ahari so. Nabikoraga kera nyiri umwana we. Ngo Ni Rero iby'umusinzi. reka mbabwire, Mwihorere. Imana Reka ikomanze ku mutima. Ejo bundi nanyweye Yemeza ko n'inzoga nyinshi nduka ku ngomba buriri. kwihana. Umugabo wanjye ari hano ambabarire n'Imana imbabarire, kuko umwana wa mbere w'imfura w'umukobwa ntago ari uwe. Namubyaranye na dirija. Imana Dirija wuhe? imbabarire. Dirija wuhe? Tubwire dirija. Dirija wa korari. Njyewe ntabwo mbyumva neza, ntabwo numvise neza, sinzi n'abasubiramo. Numvise ibintu ntazi mu matwi yanjye, ni ubwa mbere mbyumvise ngo ni ibiki? Ndavuze ngo umutima urankomanze, umbabarire n'Imana imbabarire. Mubabarire iki? Mubabarire iki? Ni ibiki numvise? Wa mwana wa mbere w'imfura w'umukobwa ntago ari uwawe. N'urimo wande? Ni uwa dirija. No, ntabwo mbyumva njye ukuntu ndihira umwana amashuri akiga akarangiza, mbona ntabwo umwana ari uwanjye gutenga ngo ari uwa dirija. Ingegera nge ingegera njyewe, no we, reka reka. No.